We wese, urwego waba uriho rwose, ukiyoroshya nk'umuntu isi atari yawe, ugakorera isi nk'urimo kuyivamo, ugakorera ijuru nk'urimo kuritaha. Ibyo Pascal ni ibintu byamurangaga. Byo kuvuga ngo ndi director, ngo ndi titre afite, yari titre ikomeye cyane. Mu by'ukuri director mu bitaro bya kaminuza ni umuntu ukomeye cyane, ariko kumubona ari kumwe n'abandi bayobozi bahuje amatitre byari gake cyane. Yabaga yibereye muri ba bandi nyine, mu barwayi, mu ba staff bandi. Mbese yakundaga buri muntu wese w'ingeri iyo ari yo yose. Wasangaga Pascal, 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 Pascal. Mu by'ukuri CHK ntabwo yari ahamaze igihe kinini, nk'amezi agera nko kuri 6 ngira ngo, ariko wagira ngo twari tumaranye nk'imyaka 10. Mu kigo hose yari amaze kumenyekana nk'umuntu umaze nk'imyaka 10. Iteka mbese buri wese bahuraga yakundaga kuganira. Niba uzi Pascal, umuntu uwo ari we wese amuziho icyo kintu cyo kuganira. Yes, ubwo ni ubuhamya bw'abantu bagiye batandukanye babashije kubana n'uyu munyamakuru Pascal, ubu watabarutse ejo bundi, aho benshi bagenda bavuga uburyo bagiye babana mu buzima butandukanye, abo bakoranye yaba kuri Radio and TV 10 ndetse n'abandi bagiye bakorana muri CHUK, bagenda bavuga imyitwarire yari afite mu buryo bumwe cyangwa ubundi, bagaragaza uburyo atabarutse rwose yari umuntu mwiza, ndetse hari benshi yagiye afasha muri ubu buzima. Birumvikana ko Pascal Habababyeyi yakoze ibintu byinshi bitandukanye nk'uko mugiye gukomeza mubyumva, aho Oswald Oswakim bakoranaga n'ikiganiro Ahabona, nawe yari arimo abitangaza avuga ati: "Rwose ni umuntu mwiza twabanye, twakoranye, nubwo atabarutse", ndetse hari n'aho aza no kumvikanisha uburyo rwose yari afite akababaro n'agahinda igihe bamushyinguraga, igihe barimo bavuga amateka ye byinshi bitandukanye. Reka mbareke twumve Oswald Oswakim agenda abisobanura, avuga uburyo byari bimeze. Ni ibintu nyine byari bibabaje, gusa icyo tuba dukwiriye natwe gukuramo ni isomo kugira ngo bitubere impamba muri ubu buzima, natwe tutazi igihe dusigaje, kuko tuzi igihe tumaze ariko ntabwo tuzi igihe dusigaje kuri iyi si. Ari nayo mpamvu ubu butumwa umuntu aba abucishijeho kugira ngo byibura tugire isomo natwe twungukira muri ibi biganiro cyangwa se muri ibi bitekerezo biba byatanzwe, kugira ngo buri umwe wese abashe gukuramo isomo rye kuri kino gihe. Rero umuryango nyarwanda muri rusange, ngira ngo mwagira icyo mwigira kuri uru rupfu rw'uyu munyamakuru. Yari umuhanga. Uretse n'ibyo, turaza no kumva uburyo cyangwa se twumvise n'uburyo yakoraga akandi kazi wenda katari ak'itangazamakuru gusa. Ibyo byose rero ni ibintu bikomeza kutugaragariza ko rwose anytime urupfu rushobora kukwiba umugono ukaba wagenda, ariko icyangombwa buriya ni uko tugenda twabashije kwitegura, twabashije kunonosora no kunoza imwe mu mikorere yacu dukorera kuri iyi si mu gihe tugifite umwuka w'abazima. Oswald Mutuyeyezu, ukomeza utubwire uburyo byari bimeze, reka tumwumve. Ubwo turimo kuganira ku buzima bwa Pascal Ababyeyi, tureba umurage asigiye abo bakoranye, abo babanye n'uwe. Ubwo n'abatwumva hari amasomo murimo kugera muvanamo. Turi kumwe na Eric Utuje, umuyobozi wa gahunda hano kuri Radio 10. Ubwo Pascal Hababyeyi yazaga gukora kuri televiziyo 10 muri 2015 Gatanu. na gatanu, Gatanu. wari uhari? Yego, mu kwezi kwa 10. Okay. So ubwo rero njye twakoranye agarutse 2018. Nibwo twakoranye, dukorana ikiganiro habona imyaka 6 n'amezi 3 byari bishize. Nta na rimwe cyasibye. Hari icyo wadushinja? Oya, nta kintu Cyasibye ejo bundi rwose. gusa, kuko nta mbaraga nari mfite zo kugikora rwose. Yego. Kandi twari twabivuganyeho, nta bundi buryo nyine. Iyo ibihe nka biriya bije, Ibihe bikomeye abantu nka bagira biriya uko ntabwo ushobora babyitwaramo. kwiyakira. So, hanyuma reka Ushobora twongere kwicara tubumvishe. Ukareba intebe yicaragamo, ukareba uburyo mwinjiraga muri studio mwiprepara kujya, byonyine bikakunanira kwakira. Ubwo twatangiraga gutegura kuwa gatanu, kuwa gatandatu tuzavuga ku bihe gutyo gutyo, abatumirwa batumiye ni njye watumiraga, kuko dutangira ikiganiro yarambwiye, tumva usade nkubwize ukuri, ntabwo mfite carnet d'adresse y'abantu twajya dutumira, arabinshinga. Bijya mu batumirwa nkabazana, tuha bamwe baba bafite umwanya, twasoza ikiganiro tukajya gusangira, bari barabaye inshuti ze. Abaciye mu kiganiro habona bose banyandikiye ubutumwa bunyihanganisha. None hari uwitwa Migisha Magnifique, ntabwo nigeze tumutumira muhabona, akora muri CMA, kiriya kigo cya Capital Market Market, Authority. Nagiye kubona mbona nyoherereje peteroli, ndayishyira hamwe n'izindi. Kuko arandeba ati buri gitondo ndabumva agahinda mufite gateye ubwoba, karababaje, turabumva. Reka twongere twumvishe abantu badukurikiye Pascal Ababyeyi ijambo risoza yavugiye kuri televiziyo 10, hari mu kiganiro ahabona cyo ku itariki zingahera, reka nze turebe, hashize iminsi 10 Hashize gihise. iminsi 10 gihise. Ubwo ni nko ni ku cyumweru Ku cyumweru kibanziriza igiheruka. Yego. Ya, twari kumwe na Angelique Hatangimana, twari kumwe na Tite Gatabazi Rutika gukora mu gihe.com. So. Ko ishyushye ari iyi ngiyi yo kuba guhura kwa Tshisekedi na Perezida Paul Kagame bitakibaye. Okay, murakoze cyane. Reka mbashimire wadufashije mu kiganiro habona cyo kuri iki cyumweru, Tito Gatabazi, mu gihe murabadusuhuriza. Ange Museke, murabadusuhuriza cyane. Murakoze cyane. Yego, murakoze. Reka nshimire mugenzi wanjye Oswald Muteze twafatanyije kubategura ndetse no kubagezaho iki kiganiro. Nshimire ekipe tekinike yatubaye mu bitugu, Jimmy Adnan wari uyoboye ikiganiro, Bertrand ku buhanga bw'amashusho, Charles ku buhanga bw'amajwi, Divine ku buhanga bwa radiyo ndetse na Alain bafatanyije kugira ngo ikiganiro kibashe kubageraho. Reka natwe tubashimire, tubifurize kugira amahoro y'Imana. Ikiganiro habona naho ku cyumweru gitaha. Ibiganiro bya Radio TV nibyo birakomeje. Mugire amahoro y'Imana. Amahoro y'Imana. Iyo ni ijambo Yasozaga buri gihe gutyo, mugire amahoro y'Imana. Mugira amahoro y'Imana. Ya. Buri Amahoro, ushobora kugira amahoro ariko atari ay'Imana. Buriya hariya Angelique niwe wambwiye ko nyuma yamubwiye ko yumvaga amakuru amurya kuri kiriya cyumweru. Ya, Yari yatangiye yego, kuko uriya munsi narabasizemo njya mu kiganiro urubuga rw'itangazamakuru. Turangije ikiganiro urubuga rw'itangazamakuru, ndamuhamagara: "Pascal, uri hehe dusangire?" Numva yari yigire mu zindi gahunda, kuko ibyo musangira uwo munsi ntabwo twari twabivuganyeho mbere. Ngirimana araboneka, tujya ahantu hariya mu Rwezamenyo, turicara, turaganira, twamaranye nk'amasaha 4. Nibwo yambwiye amateka yandi atari yarambwiye arebana na mama we, ibibazo baciyemo, uko mama we nk'intwari yagiye abirenga. Ejo bundi ntanga ubuhamya bwa Pascal mu rugo ahari kubera ikiriyo, nabikomoje. Buriya Pascal yajyaga iyo tuganira yambwiraga mama we, yarambwiraga ati mfite umumama w'intwari, ati mama wanjye ni inkotanyi mu zindi. Ati yaturwanyeho njye na mushiki wanjye, aduhagararaho, ariko akaba agira igitsure. Yajyaga ambwira mama we, urumva ko yari inshuti yanjye, akavuga ati buriya ati, namubwira ibintu ati oya, ibi ngibi nzabanza numve version ya mama ko ko bimeze. Numvaga mama ku ruhande ukimara kabuga ntibambesheye. Mutesi Scovia niwe wambwiye ukuntu azi mama Pascal, kuba ni umwavoka. Hari igihe bakoranyeho, ati sha, ati ni njye njyenyine yoroheraga, ati ariko sinzi impamvu abantu b'amahane bankunda abantu. Yarabwiye ati mfite mama w'umu cyane, ati ku buryo ibi nzumva version ye, ati hari igihe ampa version nkumva niyo. Buriya hari n'abantu bajya bavuga ngo 70% cyangwa 80% y'ubwenge tugera tubikomora ku babyeyi b'abagore, ababyeyi ba mama batubyara. Pascal ashobora kuba ariho yabikuraga cyane. Mama wa Pascal nimugoroba twaganiriye nyine, mubaza. Kuba cyagiye kwa gatandatu nari mbicikiriye, kuko ninjye wari urimo kurira njyenyine. Nagiyeyo bakiva kuri CHUK, kuko nasanze kuri CHUK bavuye, ndasimbuka njya mu rugo. Ngezeyo kwihangana bikanga, bavuga kuri Pascal nkarira, hakwinjira abashyashya, abandi bantu baje nkarira. Nari nambaye n'irindi koti, hano hari hamaze gutoha kuko nihanaguzaga gutya. Urumva, ngeze aho mbona Njyewe buriya ntabwo nari nzi kuri émotionnel kuri kiriya kigero. Njye ndoroshye, nanabibwiye Thomas, nabwiye nubwo nje aho ngaho, urumva, ndishobora kubabangamira, kwihangana ntabwo bikunda. Umva, amarira ya mbere yisutse ryari? Bahiti babivuze kuri radiyo. Hari abantu nari mpaye lifuti, tugeze Nyabugogo kuri radiyo, bahiti basoza ikiganiro cya siporo, bavuga Pascal nuko yatabarutse nuko twakoranaga, amarira aragwa. Nagendaga nitaba telefone, polisi mu bare ntimumfunge. Urumva, ubwo nitabaga telefone ntwaye imodoka, bakumva ndavuga umuntu wapfuye. Noneho kuri radiyo babivuze bati: "Ah, kumbe ni uwo nguwo wavugaga." Ati: "Ah, ndamuzi, turamuzi, mwakoranaga ikiganiro." Urabona, aho hantu nta nubwo nari nzi ko banzi. Noneho tugeze kuri CHUK, ibiro bya Pascal birebana neza n'amarembo yo muri CHUK. Iyo bari kugufungurira gate ngo winjire, ukubitana by'amaso, amarira baraguye. Umusekirite arambaza ati: "Urashaka nde?" Kumusubiza birananira, ati: "Bagiye." Hanyuma mpita njya mu rugo. Ubwo Thomas twari twicaranye hano, imitsi, imikaya yose bene hano itangira kundya, ampa uburenganzira ndataha, ndabwira ntahe. Njye nahageze nsanga umaze kugenda. Ya, ntabwo byari bukunde. Yego. So ubwo rero, inshuti bakunzi bacu, sinzi icyo Eric utuje yasoresha, kuko umunota umwe niwo dusigaje. Yego, umunota umwe, ariko hari ibyo nagiye mbona bijya bicaracara ku mbuga nkoranyambaga, tubwira abakurikiye nyabona mujye mushungura. Abenshi hari abakora amatitre, abandika, abakora ubusesenguzi. Ntibabireke, reka bivuge neza. Biriya bintu biteye agahinda, biteye Biteye isoni, agahinda. biteye isesemi. Harimo abari kuzana ibihuha, komeza. Ni ukuri Komeza. kwivana, babihagarike pe. Yego. Babihagarike. Bari kuzana ibihuha ku cyaba cyarahitanye Oya, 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 ibyo ntabwo Oya. ari byo. Ikindi, ibindi bihuha by'amatiku nta bihari. Uriya ni umuryango w'abafilozofe, umuryango urangwa n'urukundo, urumva, umuryango w'abakristu. Muri salo yabo ubona imitako irimo irebana n'Imana na Bikira Mariya gusa gusa gusa. Urumva? Mwe kuzajya mucururiza mu gahinda. Mureke gucuruza agahinda k'abandi Ni ukuri rwose. kw'Imana. Ikimbabaje ni uko harimo n'inshuti za Oya, za niba.